Mwakoze cyane cyane. Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe. Ndi kuvuga gahoro, nagiye kurya ahantu ndi, nubwo nta bantu benshi barimo, ko mfite kuvuga buhoro. Nshimiye abana batumye tuza hano. Abana? Ni abamama, ego ko ako. Umuntu uri gufata videwo ntakunda umuntu uri umwana. Ni ubwa mbere natangira kuvuga ko ndi mu bihe byiza nk'ibi, mu bihe byiza by'ibiryo. Twagiye hari icyo twakiye. Ntabwo tuhavuga rw'impamvu ze. Kubw'impamvu undi mukiriya araje. Abakobwa beza aho bicaye, senti, kura iyo telefone amaso bakureba. Ntibibaho, aragumisha. Isoni. Mumeze gute? Tumeze neza. Mwunguye akenge. Zimeze gute? Ntabwo zisa neza, zirashaje. Ubwo se nuvuga? Yego, si telefone. Ni yande? Inshuti yanjye sirabyemera. Ego mana, ni njyewe muntu njyenyine. Karabe dise humura. Utabizi. Oya, ntabwo nagushyiramo, gitambike udakora no muri kamera wakanzemo hagati. Okay. Yakoza aho Diane. Waba nishagira ko yari unyakira use undi. Diane. Nakisanzwe. Utambike, Cynthia yakwereka. Senti yarakuhwanye, nimeze kimwe. Shatse uri kumbabaza. Ayowe, nitwe ubundi gusohokera hano ku manywa nibyo byiza. Iyi nta Nta bandi kavuyo bantu. k'abantu. Ariko mu Nta kanya kibazo. hari harimo abantu benshi shawe. Esha, mbabwize ukuri, regime irarangiye, reka dufatanye aya meza. Ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda. Shadi yawe ukubita isi n'uwari kuri regime. Yo, asante. Babara turebe video ukuntu isa, ishobora kuba isa neza. Okay, y'ibiryo urayima. Mwana wengiza amatsiko y'aka gafiriti. Kandi ngo ntabwo uyu mwana akira igifiriti. Mbega mbega! Yego se. Gashama. Urumva zisubiyeho? Barakize. Urumva zisubiyeho? Ni nanjye nshaka kuyumva. Uraryoshya. Byakaye. Ahiye, ahiye, nako bayigize. Iraryoshye ni ukuri. Amacuza ko nyine. Mbabwize ukuri ko akarejime k'uyu munsi wongeye kukica. Agaki. Agakisha. Akantu. Hepfo yashyize hasi. Diane ni umusazi. Negeyeyo. Tujya kurya akantu. Ugize ngo ukinyagaye ko ngiye kubanza kwifata akavidewo. Mwiriwe, nizeye ko muri amahoro. Bazakata ahangaha ariho bamperezaho undi. Ubu turi kurya, turi kubanza kurisha. Ni avoka. Iraryoshye ariko. Wari wayanze. Iraryoshye. Tekaho neza ujya wumva uko bimeze. Nashyizeho ifiriti. Hari ukuntu abantu tuvanga imirire. Baraje bakwigisha uko bari. Amwigisha pe. Ni wowe ndi kubwira. Oya, yagiye kubima amasomo. Ndagushimiye ko umpaye amasomo. Ntega amatwi. Nari nabwiriwe. Kawuzi. Iki? Karoti irakomeye, sinzi kuyirya. Ni mbisi. Ariko irakomeye birenze. Singombwa kubimara. Mutandeba gutya Mu nuko buzima ndi kure. ndasa neza. Narananutse. Nibwo twakwegera. Regime yo y'uyu munsi ntabwo biri bukunde, hari iminsi yo gucitinga. Ni ngombwa mu buzima. Bon appétit les filles. Ntushyiremo amasura ya senge. Ase Cynthia, rero twemere ko turi bugushyiremo ra? Urumva ni ikibazo gikomeye. Bipfiriye hehe? Muri ya video. Ndebe kwa ketchup. Muri video si wishyizemo? Ah, Urankata. Ndebe kwa ketchup. Ndagufata mukurehe. Hello. Nagira ngo Kwa ketchup turakurebye, hari hashize igihe kinini Diane tutabonana. Sibyo, dushobora kurya cyangwa ntabwo dushobora kurya? Turatwarya, turatwarya. Cynthia. Kamfate n'akabumuranga ka WhatsApp. Agaki? Akabumuranga. Umwana ashaka. Ntabwo ko. Ni agaki yatwereka. Ni ka kandi ko kuri ntuza bariya basitari bajya bakoresha abantu. Akahe se kandi? Nta ntako nzi, sindanakabona mu buzima. Chapati is sweet. Sibyo byataye. Ni keza. Turariye, videwo dusubire. Yewe Dusoje chérie, mvaho. kurya. Uba ugiye hariya. Nde? Voka ariko iraryoshye. Ahubwo ya miceri ndabona basigaye batanga myinshi noneho. Iyo ni chicken biryani. Wowe witwa? Abankubeye. Chicken biryani kuri ubu ni veg. Ubu ngubu ni imboga. Muri urimo n'inyama. Okay. Uwo nta nyama zirimo. Amagi. Umugani wa mama urakamobwa. Mama. Cynthia, ufate capati ushyiremo inyama. Ibyo amaze iminsi byose nirinda kurya byose. Urabiriye? Keca mbwira. Uriya muti nta ngaruka ugira, yego. Ni ukuri. Nta ngaruka nyuma ngo ibiki n'ibiki, ngo arwaye ibiki. Ngo Ni uwa ntuzabyara. Kinyarwanda, oya. Ni Tubyara se ko ibimera. mfite avi? Nabisha. Ushaka kumugira umwe se? Abana barahenze, mvuye Hari kumugurira amavuta numva ndasaze, none ntangiye kuvuga ngo cyamuhindurire. Umva se. Ndabase ko se yayampaye, ndabona ko namuhinduriye mu buhe buryo? Hari abantu benshi tujya duhura bakambaza niba ngo nta kibazo utera ku muntu ushaka kongera ngo kubyara, ngo umuntu ujya gute, kandi Njye mba nanga ko hazamo bya birwara utamenya bivumbutse kubera. Iriya miti ni ibimera. N'ibimera ugura angahe? Kenzo. Ni ukuri kuri Imana, uriya ntabwo siporo ntabwo ziri kwihutisha uko mbishaka. Nugira pressure ntabwo uzananuka. None n'uriya muti bisaba kwihangana. Ugomba kunanuka neza utishyize kuri pressure ku buryo utangira ngo ah, ngo biri gutinda, ngo biri kungora. Oya, nihaye basi mu kwa 12 nzabe narabonye. Waratangiye kubona résultat cyane, wowe ni sawa, ntabwo uzaba warazibonye nyinshi. Wowe uzakomeze iyo siporo, ufate n'uriya muti n'iyo régime wari ufite. Nikomeze. Uzahita uba ngo Ibaze ko yawunsharinze kuri TikTok uri kubivuga. Rero mva nkubwire. Yabishyize personal. Umva Cynthia, ariko nayo nyobewe ngiye kubwira Cynthia, we uzi igihe yawutangiriye? Uzi régime amazeho igihe? Yabeshya, ntabwo wigeze mufata. Cynthia ari kuri régime ya danger. Ntabwo wigeze mufata. Ariko Chérie. Cynthia, uzi ko ninjiye ngiye kukubwira ngo ko wagabanyutseho? Ni ukuri nabyibagiwe. Ntabwo wigeze Cynthia amaze mufata. igihe awufata, ukurikije igihe yahereye ambwira ngo agiye gufata régime. Hagize umuntu wumva amagambo nari mfite hano yakumirwa. Impamvu nayakuyemo, hari harimo n'indirimbo bari kumbwira congratulations, sha nishimye Mana yanjye. So Diane na Cynthia bafashe umutima wanjye barawunyeganyeza, barawucugusa, nishimye Mana simbizi, surprise iraryoha mu buzima. Uyu mwana w'inshuti yanga video ariko mukunda kubi. Kugaruka ngo muyisubiremo mu bundi buryo ntari buvuge nabwo bw'ibanga, bitewe n'uko birimo abantu benshi, ariko ni ikintu kidasanzwe nyine kuba ibi bintu bihuye n'ukuntu umunsi wanjye wose wagenze kuva mu gitondo, ahubwo kuva nijoro kugeza mu kanya. Mwigeze kumva phone nakiriye. Iyi keke niyo tugezeho. Iyi keke yanditseho si congratulations, kubera ko hano hirya Ni ntabwo congrats. agaragara, y'150,000. Nujuje abasaba 150,000, ariko nk'abantu iyo ntekereje ukuntu iwacu nta n'100,000 birimo, n'50,000 nabishaka nkabibura. Nkahita mvuga ngo hari ikintu Imana nyine iba yaradushyizemo, bamwe muri twe basuzugura cyangwa abandi batubonamo kinini cyane kurusha uko tubibona, akaba ari nabo bumva twajya hasi, ariko abandi badukunda bagatuma tubibona nyine, noneho tugahagarara, tukanakora cyane, tukanatekereza kure kurushaho. Muri abantu ba mbere bakoze bino bintu. Kubitana. Kuri muri abantu b'abagabo. Turabagabo. Ndabashimiye. Twigurira akantu. Twuzuza 200,000, Imana izadutereke mu ndege. Amen. Ni ukuri ko birashoboka. Yes. Imana rero ibamere umugisha. Muri abakobwa beza byatari, mukoze ku mutima wanjye ku buryo ntazi ukuntu nabivuga. Asenti. Abasenti babaye ati urumva, Imana ibamere umugisha mwinshi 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 mwinshi. Amen. Birenze uko ngewe nyine hari ibyo nasaba nk'umuntu, wenda nkagira aho ngarukira, ariko Imana iba izi ibyo mukeneye cyane kuruta ibyo ngewe nabasabira. Imana iba ari byo ibaha. Amen. Ishyira umugisha muri byose, ibaha abantu babakunda, baba hafi nk'uko mubikora. Ndabakunda. Natwe turagukunda. Buku. Okay, ngewe rwose tubaye sérieux. We n'umuryango wawe. Njye n'umuryango wanjye hashize igihe kinini rwose waragize ibyago, ariko Kecapu ntabwo nigeze mbifata nyine nk'ibintu biri aho cyangwa bisanzwe. Ibyago ni ikintu gikomeye, n'umuntu ufite umutima nk'uwibuye iyo bimugezeho urajegajega. Cyane pe. Rero wagize ibyago rwose, nanjye ndi mu bihe bitanyoroheye, wa mwana w'umukobwa we. Noneho mpamagaye harya naraguhamagaye, ambwira yuko nyine mu bamizirima byihuta byarangiye. Ndavuga se nta kiriyo ngiyemo, sinshyinguye. Mana yanjye, muri iyi minsi ukuntu nimereye use ndabigenza gute? Musaba ko tujya gusangira, birangira mbuze. Ariko nabizirikanaga iki gihe cyose. Mba nahoraga mbizirikana, numvaga ari nka ko kundi urwaye ikintu, ndumva ngiye kurira. Numvaga ari nka kwa kundi nyine umuntu aba Senti wajyaga gukorogana. Hano turi kumwe n'umuntu udashobora gutuma umuntu aba sérieux. Numvaga ari nka kwa kundi nyine umuntu arwaye ikintu aruhuka aruhuka ajya kwa muganga. Nahoraga nsaba Imana ngo ntiduhure. Urabizi ukuntu twese dutuye Norvège. Ntabwo ari Imana Kecapu, sinshaka guhura nawe. Kwa Cynthia narahacitse burundu, mubaze. Yawe. Ntabwo nari nkijya mu mujyi ngo nce ku kazi ke, mvuga ati ubuzima kubita rero Kecapu. None nahoraga mvuga ati ndi inshuti mbi, uri kumva nta byanjye, Kecapu yarambonye. Ariko rwose umve yuko nabizirikanaga. Gusha. Ndagukunda rwose. Ndagukunda. Nyine utu ni dutoya umuntu aba abashije gukora, uri kumva, ariko basi si uturebe nk'uturebe ikiri inyuma yacyo, sibyo? Ni uko ariko tugukunda, twifuzaga ko useka, twifuzaga ko wishima, twifuzaga kwereka yuko nubwo wagize ibyago ntabwo wasigaye wenyine, ntabwo abasisitazi umuntu hari n'abo isi itanga cyangwa Imana itanga, uri kumva. Rero ntabwo uri wenyine, turagukunda cyane. Igihe cyose uzadukenera turahari, humura ntabwo nzabura. Naburaga kubera yuko nari ntaragira ikintu nkora, ariko rwose nabizirikanaga cyane cyane. Baza Senti. None Senti yarigeze kujya kumura, ndamwanisha inshuti yacu imfata gute, abarambwira tumva nanjye narakugaye, ndabona mwana we. Senti we noneho arahunga ibi byose bamurera. Nkubaze. Mpita ni Senti. Haciyemo igihe kinini pe. Kinini. Mpita ni Senti, ibaze, humura wikirirwa wivuna ungaya kuko nanjye ndigaya, urukumva. Ariko nibura ubu akatima kanjye karuhutseho, ubu twahura gusuhuza. Ubu naguha comment kuri channel yawe n'iki, kuko nzi ko nta kibazo. Ikindi rero, mu gihe nari ndi kubitegura, turi kuvuga ngo tuzabikore, nahise mbona kuri status washyizeho abo bantu, mbona ni ok, reka tubyigeho nabwo twemeze, kubera ko ibi ni ibintu birenze kuri birarenze. Rero tugomba kubiserebura n'abandi bakora subscribe bayikore Bayikore. no kuyanjye muze. Sibyo? Rero turagukunda, congratulation kandi nizeye ko mbabariye. Sawa. Ndagushimiye. Turabashimiye. Warakoze kubizirikana, Imana nanjye izame kubizirikana. Yego, amen. Umva Diane, turatashye. Abantu mwarebye vlog yanjye mwakoze, abakobwa n'abana beza, kadukamerane turebane. Ni ukuri turatashye, harasa neza byatari. Turatashye. Tantine ari kurya umunyenga, ari kwirira umunyenga. Abantu mwarebye vlog yanjye, mwakoze. Ndacukiye umwana w'Umunyarwanda. Tunawapenda sana.